murakoze nanjye nari mbakurikiye numva muvuze kuri kiriya kibazo cya Deline ndaribwa ndavuga nti kanze nanjye ngira icyo mvuga atari uko hari igishya nje kuvuga uko mwabivuze neza ni ukugira ngo gusa nshimangire iby'izi nzego zo muri kiriya gihugu zanze zimaze abaturage zitwa inzego zigira inzego cyangwa ingirwa nzego ingirwa nzego nta nubwo ari n'inzego ingirwa kuko ibintu bakora ni agahinda rwanda barabica izuba riva barabarasa ku manywa y'ihangu abumva ribu yahamagaye abakoze ibyo byaha bamaze abanyarwanda ngo babajyane bajye kubabaza ibyo bagomba kubabaza ahubwo baririrwa bahamagara umubyeyi nka Deline biciye umugabo barasenyera baramusenyera baramufunga baramutoteza baramwiba niwe biriza muri iyo ribu yabo yicaye nk'amasaha 8-10 bamubaza bamutotira nanjye ngo bamubaza bamubaza iki bamubaza iki yakoze iki niki yavuze niki yavuze kitari cyo niba hari n'icyo yagombye kujya kubazwa niki yavuze ese uriya ko wajya mu mazu yabo harya bavugiramo ibiki abagome abicanyi ko umuntu atakibona n'icyo yabika n'icyo yabavuga kuko bisigaye byararenze abanyarwanda barakora ukoze ntahembwa umuntu baragenda bakamufata umwana w'umusore bakamurasira imbere y'abaturage izuba riva abanyururu babamaze hari n'umuntu wari uherutse kunyandikira arambwira ati nyabuneka nimutabariza abanyururu babamaze ndavuga ariko uyu we arabona najya kuri radiyo tukajya kuvuga ngo tubatabariza abanyururu nta evidensi dufite bukeye bakibarasha abanyururu batanu mbariya ntabo twamenye abanyururu ngo babamaze ariko abicanyi igihugu cyose ntabwo uzumva iyo ribu yabahamagaye ahubwo ngo barahamagara Deline yewe ibi bintu by'iyi leta byamwumvishirize bimaze kugera hahandi umuntu avuga ati ariko aba bantu nta ruhengekero nibyo zibahaye niba nta ruhengekero aba bantu umuntu azabafata he bamaze abanyarwanda babica igihugu cyose hari imiborogo ababyeyi bararira abana bararira kuko ababyeyi babo babamaze ababyeyi bararira abana babo babamaze ariko ngo barahamagara Adeline madamu wa Rwigara ngo najye kwirirwa muri yiba hicaye bamutokira inyicarubozo ziriya n'inyicarubozo bari kumukorera babwire uwavuga iby'aba bantu bwakwira bugacya umuntu ntakibona n'uburyo bavuga hari ubugome nk'abapadiri hari ubugome hari n'ubugome ubugome bw'aba bantu rebe ukuntu umuntu yavuga ese bajya kubwiga mu mashuri babwirize mu mashuri ese biriya birandenga ubugome nka buriya umuntu aba yarabukuye he ko bigera aho bikakurenga umuntu agatoteza abantu agateranya abanyarwanda abanyarwanda barabateranyije imiryango ntikibana bararyana guhera ku bavandimwe ukageza ku babyeyi ukageza ku bana n'ababyeyi ibyo babivaho barabica barabamaze ibyo babivaho baratoteza umubyeyi bakamwicira bakamwiba bakamusahura n'ubu ngo baramwumva ashyire niwe uvuze ati bajya bibuka ko ibi bintu bakorera abanyarwanda nabo bizabagaruka ku mutwe kuko ubu kandi muri aba bintu ko batoteza abantu haba harimo ababyeyi bafite abana agataha akabwira umwana we ati ndagukunda akabwira umugore we ati ndagukunda yiriwe yica b'abandi hariya numvise ngo Kagame ngo agiye kugira ngo umwuzukuru wa kabiri agira ngo umwibutse ko abo bana ari kwica abo babyeyi ari kwica yamaze nabo bakwishimira kugira abuzukuru reka mbwire na nyiramongi njye nibaza ntiko uriya nyiramongi ni umubyeyi burya abagore ababyeyi b'abagore barangwa n'impuhwe
ariko nkuri muvuyara mu tiki ya mu tiki igihugu cyose baratoteza abagore barabamaze bati twahaye agaciro umugore umugore ni uwuhe n'umwe wahagurutse ngo ajye kuvugira derine avuga ati uyu mupfakazi ni mu mwamahoro ninde nyiramugitsi bari abagore b'imitako bari mu nteko ishinga amategeko se nanjye nkuyashinga sinzi icyo umuntu yabyita na byo ninde ariko nyiramongi we ngo agiye kugira umwuzukuru wa kabiri umunsi umwe cyangwa muzabyicuza kwicara munezerewe ngo muragira abuzukuru ngo abana banyu bameze neza baratwara amamodoka imisoro y'abanyarwanda n'iby'abanyarwanda mwarabamaze baratwara amamodoka ngo y'amamiliyoni murambura amasaha y'amamiliyoni mu misoro y'abanyarwanda mwarangiza mukajya kubica umunsi n'umwe izabagaruka ku mutwe murakoze Jean Paul tabita urakoze birababaje cyane